imbuga nkoranyambaga turazikoresha. Muri izo mbuga nkoranyambaga harimo Facebook, urubuga dukunze gukoresha kandi rukoreshwa n'abantu benshi ku isi. Uyu munsi ngiye kukwereka ni gute ushobora gusiba account yawe kuri Facebook. Nubwo imbuga nkoranyambaga zikoreshwa n'abantu benshi ku isi, abantu benshi ukunze gusanga bafiteho page cyangwa se inkuta, ugasanga bafiteho imyirondoro itandukanye, ugasanga ndetse bafiteho na account zirenze imwe ku mpamvu z'uko zabananiye gusiba za account zabo. Ngiye kukwereka uburyo ushobora gusiba account yawe kuri Facebook. Ese waba warigeze guhanga account kuri Facebook wajya kuyisiba bikaza kukubera ikibazo? Ngiye kukwereka uburyo ushobora kubikora byoroshye. Ndaza kwifashisha telefone yanjye nkwereka uburyo bwose ushobora kunyuramo ukabasha gusiba account yawe kuri Facebook burundu ku buryo itazongera kugaragara na rimwe. Niba account yawe ubona warashyizeho ibintu bitari ngombwa, niba account yawe ubona udakeneye kuyikoresha cyangwa se ushaka gushyiraho indi account, cyangwa se udakeneye gukoresha Facebook nyirizina, wumva udakeneye gukoresha Facebook nk'urubuga mu mbuga nkoranyambaga ukeneye, ngiye kukwereka uburyo ushobora kubikora. Kurikira iyi video neza urebe. Aha ngiye gutangira nkoresha Facebook yanjye. Ndabanza fungure Facebook yanjye nk'uko bisanzwe. Urabona ko ngeneye muri Facebook yanjye. Wowe utarakora login, urabanza ukore login winjire muri Facebook yawe nk'uko bisanzwe. Numara gukora login, hari uturongo dutatu hano iburyo ku ruhande rw'uburyo hejuru. Utu turongo dutatu natwita nk'ishakiro ushobora gusangamo amakuru yawe ya Facebook yose. Ndaza nkandeho. Nimara gukandaho hari ibintu byinshi. Baraza banyereka imyirondoro yanjye, banyereka amazina yanjye, ndabona page nimba afite page, ama message, ama groupe nambarizwamo ndetse n'ibindi byose bigendanye nanjye cyangwa se bigendanye na account yanjye kuri Facebook. Nkeneye gusiba account yanjye kuri Facebook rero, icyo nkora nuko ndaza gushaka setting hano kuri Facebook yanjye. Nkimara gukanda uturongo dutatu ndabona setting muri izi menu bampaye, ndaza gukanda setting. Girango numanuka hano hasi ya most recent uraza kubona hano hari setting. Maze gukanda kuri setting urabona ko hari ibintu byinshi bari kunyereka. Ibi bintu byinshi rero birahangaha nibyo bigenda binyereka uburyo nshobora gukontrola account yanjye. Nima nshobora gusharinga cyangwa se gusangiza amakuru isi yose, nima nshobora kuyagira prive cyangwa se ngasangiza inshuti zanjye gusa n'ibindi. Hari ama notification, hari ama stories ashobora kuza. Ibi byose ni na message nandika, media cyangwa se amafoto postinga n'ibindi, na hangaha nshobora kuba nabihindurira hano kuri nanyuze hano muri menu cyangwa se ndagiye muri setting account yanjye. Kubera ko nkeneye gusiba account yanjye kuri Facebook rero, ndaza kumanuka aha hasi. Urabona ko hari ibintu byinshi. Hari blocking, hari public post wawe warashyizeho, hari timeline and tagging, hari n'ibindi. Ariko ngiye kureba uburyo nasiba account yanjye burundu ikarangiye. Hano hasi hari ahantu handitse ngo account ownership and control. Nyiri account ndetse n'uburyo ayigenzura. Amagambo yanditse munsi yayo hari manage your data, modify your legacy contact, deactivate or delete your account and more. Aya magambo avuze iki? Aya magambo avuze ngo genzura amakuru yawe, uhindure andi makuru ukoresha kuri account yawe ya Facebook cyangwa se account yawe ureke kuyikoresha cyangwa se uyisibe burundu n'ibindi. Aha niho ndaza gukanda kuri account ownership and control. Urabona na hakanze. Nkimara kuhakanda baraza kumpa ibintu byinshi. Hari memorization setting, hari deactivation and deletion, hari managing your information. Ariko ndaza nkanda handitse ngo deactivation and deletion. Na hakabiri. Hari temporary deactivate or permanently delete your account. Iyo ugiye muri deactivation bivuze ngo account yanjye nshobora kuyihikira uko cy'ukwezi cyangwa se amezi abiri ikaba itari gukora, ariko azongera igakora nyuma y'igihe runaka. Ariko permanent delete ngiye gusiba account yanjye burundu. Ndaza nkande kuri deactivation and deletion. Urabona na hakanze hano kuri account yanjye. Aha ngaha hasi hari deactivate account iri ku mwanya wa mbere, hakaza na delete account iri ku mwanya wa kabiri. Ninza hano kuri delete account, ndaza mpite mvivura hano kuri delete account aka kadomo nkande kuri continue.
urabona nkanze kuri continue. Ahangaha ukimara gukanda kuri continue baraza kuguha ibibazo bitandukanye ushobora gusubiza ahangaha kugira ngo ukomeze usibe account yawe. Ibi ntaga ni ngombwa kubisoma ahubwo icyangombwa urahita uza ukande hano kuri continue account deletion. Ntabwo mbashije gusiba account yanjye kuri account yanjye nakweretse, ariko nukomeza kuri continue account deletion immediately cyangwa ako kanya urahita usiba account yawe, ntizongera kugaragara kuri Facebook. Baraza kuguha igihe cy'amasaha runaka ku buryo account yawe itazongera kugaragara kuri Facebook. Niba ukeneye gusiba account yawe kuri Facebook, iyi video yagufasha kandi wumva ikurikiye neza, urabasha gusobanukirwa uburyo wasiba account yawe kuri Facebook. Komeza ukurikire No Max TV ikugezeho byinshi, ikugezeho amasomo menshi kandi ubashe gusobanukirwa byinshi hano kuri No Max TV. Niba utarakura subscribe, kura subscribe ndetse unasharinge iyi video kugira ngo ukomeze ubane natwe.